Ibihe byiza cyane kuri mwese abadukunda n'abadukurikira tubashimiye cyane by'umwihariko mwese mwakoze subscribe nizere ko mumeze neza cyane turi kumwe na Pastor Claude Ikaze TV Rwanda tubahaye ikaze mwese rero mugiye kuvana natwe muri iki kiganiro Pastor umeze neza umeze fresh na mahoro umeze neza nuko Titi Brown yatashye Titi Brown yatashye yatashye Titi Brown ubutabera bwiyabwonje yabwonje utagireje ubwayungu basize yoyongwe wenyine se nakubuseri wahoze ari hagitu Rwanda akaba na guverineri w'Iburasirazuba nawe yaburanye umunsi mu rukiko rw'ibanze rwa Nyagatare ahakanye ibyaha byose ubu bita Gasana Emmanuel yewe police y'u Rwanda umusaza yemewe yari yemewe oya nubaremewe nubwo nyine biyo byabaye gutyo ariko Nakundi. Umeze fresh sana. Umeze fresh. Yego, ni byiza cyane tujye kuganira kuri byinshi cyane. Ariko umaze gusaba impushya. Yego. Umaze gusaba impushya mu buryo bumeze ukuntu. Impushya? Oya abantu reka tubabwire ngo mwari mukerema niwe mwari budasibiza. Hanyuma ishuri riri hano munsi ya stade Nyamirambo. Yego. Ku muhanda werekeza Nyabugogo mwari mukerema. Provisoire ni hagati y'imisire n'imisire indwi ukabura yibonye permis de conduire kujya kuyikorera ni mu gihe kitarenze iminsi 15 ukaba uyifite permis de conduire mwarimu Crema niwe mwarimu wenyine udasibiza ukumbi wenyine gusa hanyuma abantu baze kumpamagara bambaze ibya Crema ndabasobanurira urabasobanurira kugira ngo byose bize kugenda mwarimu Crema Niwe wenyine gusa. Pastor reka nkubaze muri uburyo. Mu bihe byashize nabonye ugaruka ku nkuru z'i Burundi ariko natubwira kujye ku Burundi mu nkisengero rya Yema. Yego. Wavuyeyo cyangwa nturajyeyo? Nabwo nagiyeyo. Kubera iki? Kubera impamvu. Uzatubwira kuwa mbere. Eh kuwa mbere. kuwa mbere ni gahunda. Kuwa mbere ngo hari impamvu zatubwira. Eh hari impamvu zikomeza wabwira. Ngo impamvu utagiye Burundi. Eh ariko by'umwihariko mu bihe byashize wagiye ugaruka ku biganiro ndetse n'ikiganiro wakoranye na mwene data Mukristu Richard. Yego. Hari byo yatubwiye ariko by'umwihariko uyu munsi ngo harandi makuru wamenye mashyashya update ariko uyu munsi ariko sinabaza ngatanga nimero ya Crema ariko nta kibazo biremewe Crema ni 0782 48 3 22 0782 48 3 22 mwarimu ushaka permis de conduire ushaka provisoire n'iminsi ine n'iminsi irindwi Perime ni iminsi 15 ni mwarimu udasibiza niyo wenyine wigisha eto ekore hanyuma ntusibira kandi ngo wishyura ari uko umaze kubona wishyura ari uko umaze kubona perime yawe ntabwo wishyura mbere wishyura ari uko wabonye perime ushaka kuyatanga mbere washaka ukavuga uti nimara kuyibona nibwo nzishyura aya mafaranga wewe wari shuwa neza ko ugomba kuyibona mwarimu Kerema niyo mpamvu akubwira ati wowe zishyura nyuma ariko ndamuntu ndashaka nawe ugeyo Na ujeyo na press mwese mwerekezeyo uyu mwaka ugomba kurangira twabisoye kwa mwarimu Kerema ni hari Nyamirambo Musta Stade regional Nyamirambo ku muhanda werekeza Nyabugogo mwarimu Kerema rero wamuhamagara kuri iyo nimero bahaye hanyuma mukabona permis nziza babanyamahanga bafite permis z'inyamahanga mukene permis ya Rwanda mwese reka tubabwire ngo mwarimu Kerema niwe mwarimu wenyine utagira umusibire numwe twagiye Shuri tagira umusibi. Nta musibira. Kwerekeza i Burundi. Mu bihe bijye bitandukanye nibyo twavugaga hari ikiganiro wakoranye na Mukristu Richard. Ariko mbere yaho yari yatanze ikiganiro kuri televiziyo yitwa Isimbi. Isimbi TV. Avuga ko kwasabe. Kwasabe. Avuga ko umugore we yego yahukanye ibintu byose kandi abitwaye. Abitwaye. Icyo kiganiro akora kirebye. Icyo kiganiro nakibonye. Ikiganiro nakibonye ndetse sinzi niba turi bubahe abantu turi bubaha amajwi y'ibanga niba turi buyareke tukazatanga kwa amajwi amajwi y'ibanga ntabwo turayaha abantu aka kanya kubera ko hari ibintu by'ibisi tekinike diru presi ko mbona yagize indi migwamo pre byo ni bicyo urumva ndakubwiza ukuri senariyo ya Mukristu Richard kugira ku rwego navuga ko ari adakanagira mu gihugu cy'u Burundi bitewe n'icyo kibazo uyu munsi Pastor Claude iyo scenario ihagaze gute gahunda ukuntu zimeze ariko ntubabaze wibuke ko ari umwana wa ni umwana wa nuza kandi ni uko zimeze
tekaniko kuno zimeze tekaniko kuno zimeze umugore wa Mukristo Rishari yego yari umukobwa akaba yarasengeraga mu itorero ry'uwitwa pasteri citegetse Eric ibujumbu iryo zina abantu baryandika hano kuko ntaza kugaruka citegetse Eric niwe wari umushumba w'uyu mugore wa pastoro mu Kristo Rishari cyangwa profete mu Kristo Rishari wabyumvise neza noneho ukuntu byaje kugenda ro scenario pastor citegetse niwe washingiye cyangwa warambagirije Rishari niwe wamushingiye mu rusengero yaramurambagirije aramushimira namwe ati hano hari umukobwa mwiza akwiranye na profeti Mukristo Rishari ubwo yafite urundi rusengero akoreramo umurimo Mukristo Rishari yatutandukanye n'urwo narada holy church ni rya Mukristo Rishari itorero yego ariko citegetse nawe afite ishengero ry'itorero ryiwe wabyumvise neza bivuze iki rero aho ngaho niho citegetse Rishari sorry citegetse Eric yari umwe na Rishari yari inshuti na Rishari urumva yego nyuma yaho rero aza kumubwira ko yabengutse afite umwana afite umwana afite umugeni mwiza mu itorero ryiwe ati nguhe pasi amuha pasi amaze kumuha pasi yamuhaye pasi agamije iki agamije ko Rishari yuba ku rugo rukaba rwiza rugatunga bagatunganirwa umukobwa uzaba ma profete kuko umugabo azaba ari profete urumva yego hanyuma hashize iminsi hari iminsi banarambagizanyije ntayihari amakuru uko abivuga atomoye adafite ivumbi namba nta minsi nta mezi angahe barambazaye uko batarambagizanyije umwaka niko nta n'umwaka bamaranye mu rushako ku mwuka w'Imana abantu rero uko ruzagenze hari utuntu n'utundi ntabwo turi mu byinjiye mu byose detaye uko byagenze uko bashyingiranwe uko bagize gute uko harimo tekinike uko umugore yazanye amafaranga mu muri mariage uko Rishari yari afite amafaranga mu Rwanda agomba kujya Burundi ngo ubukwe bube ibiki byose ibyo ntabwo tubyinjiramo ibyo tubyirinde nibiba ngombwa tuzabivuga ikindi gihe banyirubwite niba bishaka tuzababwira inkuru tuzabibutsa inkuru zabo noneho karose siko bimeze hanyuma rusasa haje kubaho umugore wa Rishari yaje gufuha afuha gute mu buhe buryo kumwe hari umudamu ubu yaradivorosheje mu rusengero kwa Rishari ni umudivorusi yakoraga yari umudamu kwa Rishari n'ubu mu isengero rya Rishari narada ni umukristo mu rusengero rya narada holy church kwa Rishari akaba yari n'umusemuzi wa Rishari mu rurimi rw'Igiswahili Rishari yabwirizaga mu kirundi cyangwa ikinyarwanda cyangwa undi muvuga butumwa wese uje muri narada holy church kubwirizayo wa mudamu agashyira mu rurimi rw'Igiswahili senario wayumvise nayumvise umunsi umwe pastor Mukristo Rishari ari muri ofisi abantu b'abagore bakunda guhagara ku bagabo b'abandi mwabadamu umwe mwihangane nyamureka turabinginze mwabadamu umwe mutazasenya ingo z'abandi bintu birakaze umudamu Mukristo Rishari ari muri ofisi wa mudamu urabona nk'uko nicaye gutya tuvuge ndi muri ofisi umudamu akaza akampagarara hano hejuru akamfata gutya atari makire twashakanye wabyumvise afata hehe iyo foto rero niyo yashenye urugo babarayifashe ayayayayayayaya iyo foto yashenye urugo nese yari mukeba we wabyumvise pastor utarajya kuraho ngaho wenda naho wagiye gukora amakuru amakuru baguhaye uwo mugore wari umusemuzi mu rusengero rwa Mukristo Rishari yari mukeba w'umugore wa Mukristo Rishari oya yari umuntu uze yari umusemuzi mu rusengero yari translator mu rusengero akunyereka iyo foto senario nyereka iyo foto amufashe wagumya hose gumaho
yewewe tekinike diye ewewe wabibonye Karosi wabibonye umunsi wakinishije ibintu nk'ibi wicaye umuntu umugore akaguhagara hejo akagufata gutya uzamenye ko kurudina zahita asubira iwa akiyo foto nabona Ah, witegereje tekinike. Ako twereke neza twereke nabantu. Ya foto rero. Iyi foto ijyanye n'amajwi y'ibanga. Wabyumvise neza? Uyu mudamu biravugwa ko ari we warushenye. Urugo rwa Mukristu rishaje. Urugo rw'ubushumba rw'umuhanuzi. Kwegereza kwa mutukazominga. Kaze kuba gatambuka mu kiganiro ariko ahangaha bimenyekane ko bimenyekane ko niyobokamana abantu bagomba gukizwa hanyuma Rishari si umusambanyi murekeraho Rishari ni ifoto iyi imwe gusa yibanga niyo yashenye urugo rwa Rishari ahubwo Rishari ndaje muhamagara nona Mubaze kubyiyo foto. Ndamubaza ifoto igaragara. Hari umukobwa. Ako se uwo mugore yamufashaho yari umudivorce n'ubundi mu rusengero. Eh, ni umudivorce. Kaye ntagwe. Bene byo gufatwaho n'abadivorce rero. Yego, hanyuma se ifoto madamu Rishari aza guhita avuga uti ndahita ngenda kubwi ifoto yonyine. Wenda hari ibindi bimenyetso yabonye ko uwo mugore we na Mukristu Rishari hari ukundi kuntu byabaga wenda bimeze bitandukanye no kuba bahora mu rusengero arakoreze umugore yarafushye muri uku gufuha k'uyu mudamu yafuhiye umusemuzi wa Rishari urabyumva ko umusore nk'uyu nguyu reba umusore nk'uyu nka Rishari wowe urabona adakeye wowe urumva afuhira uyu musemuzi wa Rishari amaze kumufuhira rero atangira kuba takijya mu rusengero kubera gahinda yari afite kifoto yabonye umugore w'umudivorce mu rusengero ahagaze hejuru afashe ku mugabo we nka hari umugore na mugabo wabyumvise ubwo arandi mabanga yandi abandi bayafite barayatubwira ko twebwe babarundi amajwi oya amajwi ibanga arahari urumva urumva noneho umudamu atangira kuba ukundi kuntu yego ku buryo umudamu ati mu majwi ibanga ati pa ati Rishari mu Kristo nige muntu wamurije wamwicira umuzimu wo kurira indege Rishari ntabwo ari umugabo kwiriza indege umugore twese ubundi Rishari genda bizi yarasanzwe urira indege ataranashaka yara ataranashaka uramuzi Rishari ndamuzi kwabwizanya ngo ubutumwa twajyaga muri mu Butanzania za Uganda na hano ntiyari afite akaginga ko kuri indege itike indege yara yubuze Rishari akaginga yara gafite agafaranga yara gafite ahubwo noneho birashoboka kwenda ubwo yuriraga indege ya bugufi noneho noneho umugore yamwiciye umuzimo kurira indege yo kujya kure urumva urumva aho rero biza kuba kimomo yego profete yes muze amahoro y'Imana ndi mu kiganiro rero yego yego ubu noneho hari amajwi ibanga dufite ni foto yitwa simusiga Icyatumye urugo rwa rusenyuka twakigezeho twakibonye First of all ikintu cya mbere ni ibintu bitatu ngiye kukubaza udusubize ufite umudamu mu rusengero wagusemuraga mu rurimi rw'igiswahili ushyira mu kirundi cyangwa ikinyarwanda washyira mu giswahili umudamu mu rusengero wagusemuriraga umudivorce w'umupfaka sorry w'umudivorce gurebetse kwatsi byumwe ndi kuri telefone oya ntabwo ari umudivo ntabwo ari umudivorce baramubesha inzi ndi bari byo baramubeshira ariko wari ubizi neza se mushumba cyane gose kabiri ese wakoresha umuntu tuzi icya kabiri ro sasa uyu mudamu hari ifoto uri muri ofisi
agufashe ku rutugu iyi foto bivugwa ko ariyo yashenye urugo rwawe mushumba rero urumva nyuma yaho hari namajwi y'ibanga urumva hanyuma akima umugore wawe akimara kubona iyi foto iri mu bintu byamubabaje byababaje ubitunuza umutima we arababara cyane hanyuma uyu mudamu aragira ati jyewe nasengeraga umudamu yasengeraga kwa Citegetse Eric Pastor Citegetse Eric uramuzi ngo ni nawe wabasezeranyije Citegetse ahubwo ngo yaguhaye pass sorry niwe ngo yabaye ngo pare ntabwo ari we nawe rwose urumva ayo makuru dufite rero ashobora kuba ari mbibi ntabwo ari ngo yabaye pari wawe hanyuma ikindi umugeni niwe wagushingiye niwe wagushingiye mbese mu yandi magambo ni papa w'umukobwa mu rusengero ibyo byose wapi ntago ari byo ntabwo yasengeraga kwa Citegetse reka duhukure nonese gusengerayo yanshingira ati yari uwe nyine urumva umwana ubu mu Kristo umukobwa aturutse mu ishengero rya Narada akajya gushingirwa muri ubwo mpita mba papa ubwo mpita ubwo nijye tumushingira uri oya uri papa w'umwuka mu buryo bw'umwuka spirituel father spirituel Eric rero ubwo ni father w'umugore wawe mu isi y'umwuka hanyuma yes bikavuga ko uyu mugore wawe ngo yari afite ku kantu k'inote yakoraga mu bazungu ayo makuru neza murayafite neza cyangwa ni ukuvuga ngo ikintu mushize yinze umva kugira ngo ubyemere ukicarire neza dufite ni foto yawe polisi umva dufite ni foto yawe wahamagajwe uva ku rusengero umudamu ashaka kugenda bivuga yuko ngo wabwiye umukozi ngo acunge ko umugore ari bugende hanyuma waranaje uvuye ku rusengero uhagaze imbere y'umuryango iyo foto waba uyifite umugore wawe yambaye ipantaro nawe wifashe ku itama n'abapolisi baraho okay noneho rero alo yes murashobora kunyihangana ntagatangaza ko amakuru y'amasi ngiye gukora isaha imwe ndahita mugira ngo mvugishe ntacyo ikibazo twari turi mu kiganiro ahubwo ko bivuga ko umugore wawe urumva ko nabibwiye abantu ngo urumva twari turi mu kiganiro ijambo rimwe bivugwa yuko umugore wawe ngo mubaze gutana yakureze muri documentation ngo n'undi mu pastoro mwari mwaguranye nyine urumva yarigaga ngo ubutunzi avuga yuko ngo ni imodoka ufite ngo ari imodoka yiwe ngo wayitwaye ahubwo tukibaza wayicanye ku bupaka gute niba yari imodoka yiwe imwanditseho kandi utagwaye uburenganzira urakoze cyane ayo makuru rero yose yitondeza kuyavuga neza atari ibihumbi uburyo umuntu yaba imodoka ariye ukayicisha ku mupaka atabyemeye urumva biracyari ibintu bimeze nk'ibihuha mureke ndaza kuza kubaha amakuru neza aryoshye sawa ndakubwiza ukuri ibintu bitazoroha ifoto yayo n'amajwi y'ibanga ugeze iryo tara gutya hano hafi ndakubwiza ukuri ongera urumuri rwaryo ndakubwiza ukuri ni gahunda ko numva ari hatari ayo ni amajwi y'ibanga Yes.
Ariko uyu mudamu muri aya majwi aravuga ati Geri Shari yambwiye ko yasiye gusengera ku musozi Imana imuha ifoto yanjye iramumpishurira yego Imana niyo yamuhaye ifoto ku ruhande rumwe pasteur wabahuje yego bivuga ko ari wabahuje wo Eric citegetse hari n'andi majwi ibanga tubuze kuza kugeraho n'ibintu biri buze kuza kugenda bihura ese gospel y'u Rwanda ni u Burundi bimeze gute oya hose buturiyo kuko aba youtubers b'u Burundi turavugana aba Tanzania turavugana abo muri Kenya turavugana aba tutavugana na Kongo Kongo ho bayugoye oya Kongo wapi biragoranye yego ukuntu uyu mupasteur yaba ari we wende wakoze technique dire yo kugira ngo ahereze uyu nguyu pass ariko ngo hari n'undi yahuje uze kuza kubiduhuriza n'uburyo yahuje Pastor Steven n'umugore niba ari wabahuje niba ari wabatandukanyije Steven uri urimo muri Amerika urabona muri Amerika ariko twaretse byose tukabikubita kwa mbere tukabigeraho kwa mbere impamvu uko bimeze uyu Pastor kitegetse riki niwe bivugwa ko umugore wa Pastor Steven Hakizimana muri Amerika yasengeraga kwa Pastor Kitegetse Eric. N'uyu mugore wa Mukristu Richard Pastor Prophet nawe niho yasengeraga. Ese uyu pastor ni uri guha abagore uri utanga abakobwa akabaha aba pastor bagenzi. Nyine urumva pastor zahozeho kuva kera. Hari cyo bita gupasinga abaranga bahozeho kuva kera. Ahubwo ni umugatumubwiye ngo ni umuranga mwiza. Ahubwo ni umuranga mwiza. Nubwo atangwa abaranga bagatandukana twikomereze. Divorce zigatutumba ariko kandi ngo nawe ni divorce ariko. Uyu pasteri nawe ni umudivorce nabyo tuzabigarukaho umugore we wa umugore wa Dubai wambere uyu mu pasteri w'ibujumbura nyine citegetse riki nawe hari foto dufite y'umudamu ngo washenye urugo wabyumvise aba pasteri sendari yo rishari urugo rwe rwashenywe n'umudamu bivuga ko ari we musemuzi mu rusengero umugore yarafushye yego sindi scenario pasta kitegetse rike nawe scenario nawe urugo rwa rusengwa nundi mudamu nawe wo mu rusengero urumva aha rero tukibaza umurimo w'Imana yego umurimo w'Imana umurimo w'Imana ukora gute pasta Mutesi ni ugomba kuzubaka izo zose Pastor Mutesi. Oya Pastor Mutesi aremewe. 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 Ubwo nubundi hari urugo tuzi yagize mu ruhare rukomeye. Umugore atabyemera uwo mugabo mu pasteri. Uruhe rugo. Ah, waretse tukareka. Reka tunoshe ho gato. Reka tunoshe ho gato. Uruhe rugo. Ahubwo biravugwa ko. Reverend biravugwa ko Evangeliste singira nk'abo Bonifase. Niwe wabaye pare
Wakizimana Steven. Yego. Biravugwa ko mu minsi yatambutse. Yego. Steven yagiye Burundi na timu. Mhm. Bagomba kujyana na Pastor Mutesi. Bagomba kujyana cyangwa barajyanye. Oya scenario kwivuga. Mhm. Ara kanu ka bayi nka gatotsi ukuntu. Yego. Gatuma. Mhm. Pastor Mutesi atajyayo. Yego. Ariko kandi ni wa mugani waciye ngo ubugizi neza ngo ubugira neza bw'inkware. Bwayigonze iki? Ijose. Okay, urakoze. Ni ikiganiro ndushaka tugisoza. Oya. Oya ntabwo turi buze kugisoza. Hanyuma singira ngo Bonifase. Yego. Yajyanye na timu. Mhm. Bagiye Bujumbura. Mhm. Mu buryo bwo kuganiriza umugore umwe w'umupastoro ari uwo umugore mu gihugu cyo hanze. Umugore wa Steven Rick. Oya, aba. Wa bivuze. Urumva? Yego. Ariko dushimire Pastor Mutesi. Mhm. Numukozi w'Imana, numubyeyi, numwunzi. Yego. Kandi wunga ahavunitse. Bitameze neza. Yego. Bonifase agera Burundi. Bonifase agera Burundi. Mhm. Nituvuga Bonifase y'abantu bumve Papa Beni. Ko Beni ni umustari, umwana w'umustari mwiza cyane, w'umuhanga umeze neza cyane. Bonifase rero na Pastor Mutesi ni bamwe mu bantu bubatse urugo rw'umuntu umwe washingiwe na pastoro kitegetse Eric. Mm. Barwubatse mu buhe buryo rwari rwasigitse mu buhe buryo kugira ngo amajwi ibanga wenda turi buze no kuyakinaho gato tubumvisheho gatoya ariko operation yose ni kuwa mbere. Operation rero reka tuyikore kuwa mbere. Kubera ko kuwa mbere yego harimo hazazamo amajwi ya Pastor Mutesi yubaka urwo rugo rwabo bantu. Siyo byaba byiza ahite tukabumvisheho gatoya. Pasta reka tubumvisha gato cyane. Igospel rero. Oya ka tubumvisha gato cyane. Igikuru gihari nuko Pastor Mutesi yubatse urugo yagiye yabaye umujyanama mwiza agira inama umugabo n'umugore ibintu bigenda neza. Rya Steven afungirwa mu Rwanda si yaziraga iby'abagorera ntabwo ari umugore wa Mureze. Eh ariko yaratsinze. Yaratsinze ahita ashaka ihogoza umugore n'iryo kandi bari batari usobanutse mwiza w'umurundi kazi ariko buri umunyarwanda kazi kuko ubwene gihugu bw'umugabo n'umugore aba yamaze kubwakira ubu yamaze no gufata ubwene gihugu ye arabyemererwa cyane ubwo muri Amerika ubwo ni wa Steven yarabufite na Steven se wowe kandi wamwihoreye Steven tumureke Mureke reka twivugire ngo urugo rw'umuntu reka twikoreshe teke Steven yubatse urugo rwiza merewe neza umugore wari mu Rwanda yavuye i Burundi yabaga i Burundi ariko ubu yaje mu Rwanda urugo rumeze neza barameze neza Steven no mu minsi ishize yari mu Rwanda ahubwo ikibazo tumunenga Steven kucyaza ntasuhuza abatumishi bagenzi be urumva araza ntagusuhuze se buri yasuhuje Pastor Mutesi nasingira nka Bonifase gusa ubwino bwiwe ufite ubwino bwiwe ufite oya nta bwino icyo oya icyo tuvuga cyo yego kuwa mbere tuzahamagara umuntu kuri telefone tuzahamagara abantu babiri kuri telefone bazaduha ubwino bwandi bazaduha ubwino bwandi bazaduha ubwino kubya Steven ibyo katuwe tubicumbike tubyihorera kuko amerewe neza n'umuryango we nta kibazo ariko kandi yego kubijyanye n'amajwi y'ibanga yego muri gospel mwiyobokamana reka tuzakora iki tuzakora oh ya turakinaho gato gato cyane turakinaho gato kugira ngo abantu bumve ko anahari reka yemuza bakatubwira ngo amajwi tukazategeza yo majwi tugaheba ngamajwi ibanga ngamajwi ibanga tukaza yategereza tugaheba kinaho gato abantu bumve ko nayo majwi ahari bategereza operation neza kuwa mbere tuzana ubwino bwose dushyira ubwino tumene umuceri duhe ndakubwiza kuri cyane nyatari cyambere urakoze kumbwira uko wiyumva nubwo uko wiyumva kose kukubwira umuntu
hari igihe ubwira umuntu amagambo kamukomeretsa, ariko nyine ndi umubyeyi kandi na mpora mbyiteguye igihe cyose ukomeretswa. Nagize ishyaka ry'ibyiza, ndabizi mbigiramo ingaruka. Yewe niyo bitaba kuri uburyo bwanyu bw'ubukwe bw'ibiki, reka tubwire abantu ku wa mbere bumve ko amajwi ahari y'ibanga kandi so umutesi umugaruye muri ibi bintu koko. Oya, ari jyewe ubimugaruyemo. None se kwa nta audio yampaye Steven, ko ntayo yampaye uyu muntu, ko urumva Mutesi uyu mugara muri nyine banza wumve, urumva ni umubyeyi, wabyumvise neza, umubyeyi iteka ni umubyeyi harabo yungaga. Pasteur Claude, ibintu byiza ngo z'abantu ushaka kumena imiceri yabo hanze ukeneye iki n'amajwi y'ibanga, akoze ko ari ibyaha ushobora kuzagenzwaho ibyaha. Banza wumve rero ba nyine amajwi ugiye guplay, banza wumve iyi si telefone y'umuntu yampaye muri bose nta mpaye telefone ye ngombe narayakuyemo, wabyumvise neza kandi ntayo wagiye kubafata. Oya, ntayo nabafashe, ahubwo bo kuki batigirira ibanga ubwabo. Nyine mpamvu tudashaka kugira ibyo tuvuga bigize kubera ko banyira ubwite n'abantu twubaha, ni abantu twubaha kandi icyo dushima. Pastor Mutesi tugushimire kubw'ubujyanama bwiza, wa Bonifase singira ngo tugushimire kubw'ubujyanama bwiza, ni abantu bagiye kugira inama byari mbese ibintu ntibyari bimeze neza. Urabyumva neza? Ibintu by'inga ariko sigaye bamo komisiyo. Urabyumva neza? Itonde mbere yo gushimira abantu hari igihe baba bagiye kuri komisiyo. Icyo tubwira abantu. Kuko harimo ngo nahatanzwe akaginga k'ibihumbi. Oya. Ibyo tubyihorere. Ibyo byihorere kuko. Ibintu bisigaye biba birimo komisiyo. Ikintu cyiza kiruta ibindi ni uko imiryango muri iki gihe abantu bashinzwe imiryango ingo zifite ibibazo muri iyi minsi abantu bagomba kugira, ariko kandi icyo dushima Imana kuruta ibindi ni uko Yesu yaranesheje kandi ibirimo Yesu, urugo rufite Yesu rwumva amagambo rugakomeza rugatambuka. Urugo rufite Yesu baratuka bararutuka bakagira gute, ariko rugatambuka kuko rufite Yesu. So icyo twavuga ni kimwe, dushimire Pastor Mutesi nise urumva na nta majwi nta mazina abantu twavuze, abo twasuhuje Pastor Steven ari hanze muri Amerika, dusuhuza n'abandi, dusuhuza Kitegetse Pasteur umukozi w'Imana umushumba, Prophète Eric Mukristo Richard nawe turamusuhuje, we turanavuganye mu kiganiro ariko kandi senario wumvise ko urumva we yaranivugiye mu itangazamakuru ati ariko kandi urumva kugira ngo ibi byose bigerweho ni ukubera Mukristo Richard yabivuze kuri social media. Urumva yavuze iby'umugore we niwe watangiye abivuga. Urumva bihereye ku isimbi biragenda biragira, nta nubwo umudamu aranagira ati muzumvisha abantu audio gato gusa, sinshaka ubundi kurambura mu kujya muri social media. Yavuze iby'abantu bakomerwa, ubu ni icyo abashatse kuvuga. Wabyumvise kandi umudamu wa Richard tumushimire ko yakoze umurimo w'Imana mu rusengero akagira icyo afasha ku rusengero rwe, ngo yahise arugumana yahise arugumana kuzaho Mukristo Richard. Nyine urumva amakuru avuga yuko ngo umudamu ashobora kuba yaratanze n'ikirego mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ku buryo babasha kuburana, ahubwo tukibaza Richard azaburana adahari. Ariko ibyo reka dukomeze gospel, aba gospel b'i Burundi, abantu bo mu iyobokamana i Bujumbura, dukomeza kuvugana nabo batubwira batwa updatinga uburyo umwe cyangwa se ubundi. Rero damu urubuga twashimira abantu badukurikiranye, reka tubashimire ariko tutarasoza, reka nkubaze kuri aka kantu gato wewe nagira amahirwe. Kandi ikindi uribuka ko Richard twamubaje tutese mu masengesho tubwira umaze iminsi usenga Imana, ntabwo witegura gusubirana n'umugore atoya, ntabwo uriya tuzosubirana. Urabyibuka ko yabivuze? Yarabivuze. Ariko kandi dushimire Pastor Steven muri Amerika, ni umuntu w'umugabo kandi ni umuntu w'umugabo, tumushimire mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Turamushimira kuko yakoze iki? Oya, impamvu banza wumve,
no umuntu w'umugabo kandi wumva inama z'abantu bakuru kandi ushobora kujya inama na ubwe wabyumvise mu buryo mwe cyangwa se ubundi urumva aho bishyira bishyira wumva inama so niyo mpamvu rero tubashimiye be nabo bose urugo rwiza ni ijuru rito niko bibiliya itubwira yego pastor reka nkubaze muri buryo wenda tunasoza ikiganiro cyacu nkubaze kuri no sijeho gatoya cyane uhe bitandukanye uri umuntu ukunda gukurikirana ibintu bijyanye n'amadeni ndetse n'amatorero kuko wagiye unashinjwa ubugambanyi mu matorero hamwe na hamwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko ubu yababivuze bafite impamvu cyangwa se bafite n'ibyo bashingiyeho mu bihe byashize twabonye urubanza rwa Apotre Gitwaza aregwa byavuzwe muri bitangazamakuru bigiye bitandukanye ngo akaba pasiteri ibyo umwanzo wa RGB wabahaye batanyuzwe nawo bakayoboka ibintu by'inkiko bagambire ko Apotre Gitwaza yeguzwe ariko mu bihe bitandukanye Apotre Gitwaza hari imvugo cyangwa se imbwirwaruhameze cyangwa se mu ishengero bye hari ibyo yabwiye abakristo be mu buryo bugiye butandukanye ku bintu bijyanye n'abapasiteri yego Birabino ni ibintu wafashe gute? Icyo navuga cyo nuko Apotre Gitwaza ni umugabo w'Imana, ni umuntu mwiza. Yita yakoze umurimo w'Imana arawitangira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Yego. Kubera yuko abapasiteri yagerageje kugira ngo afashe abapasiteri bagenzi be kugira ngo bakorane umurimo w'Imana batangiranye umurimo w'Imana wa Zion Temple ariko founder wawo nyirizina na Apotre Gitwaza Docteur yagiye abisobanura ko yakunyamaga ko yavanye n'umuhamagaro kongwa kawuzana mu Rwanda rero yaravuze ati itangazamakuru siryo ryanzamuye siryo ryanyi Apotre ntabwo ariryo ryampamagaye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kuba barapasiteri bamujyanye mu nkiko uyu munsi bibaye ngombwa ko Apotre Gitwaza akurwaho Zion Temple cyangwa se y'ibintu wabonye ko byajemo amatika n'igihe RGB byinjiramo wenda bakaba bafata n'icyemezo bagatora undi muyobozi cyangwa se RGB kwezamo umuyobozi wawe ibintu wabibona gute mu mboni yawe nk'umushuro ntabwo RGB nayo barayireze mu bo bareze bareze nayirimo nayirimo barayireze kuri kiko rushaka guteza gutesha agaciro ariko jyewe simbona simbona ko simbona ko urukiko rwa ntabwo turabimenya ikizava mu rukiko ariko Apotre Gitwaza ni umukozi w'Imana aremewe mu magambo abiri igira ikibwira Pastor Mutesi na Steven umwe twisoreza ikiganiro cyacu twabwire ngo operation ni kuwa mbere icyo twabwira Pastor Mutesi na Steven urumva tuba turi muri gospel kandi baba barishyize muri gospel urumva iyo bavuga ikintu cyitwa imbuga nkoranya mbaga no gufata voice record ukayoherereza umunyamakuru tiyaru bamaze kwinjira mu mbuga nkoranya mbaga no gufata ifoto yawe ukayoherereza umunyamakuru tiyaru bamaze kwinjira mu mbuga nkoranya cyangwa se ukohereza ikintu runaka kuri WhatsApp cyangwa se ukatega intuza umubiri wawe bakagufotora hanyuma ifoto bakayohereza ku mbuga nkoranyambaga wabyemeye urumva so bivuze iki rero nka voice record ntishobora kuva muri telefone y'umwe muri bo ngo igende igere ku munyamakuru atari bo bayimuhaye yego ashobora no kuyiha inshuti ye inshuti ikamuta hanze okay ubu urumva rero uko biri kose aba yamaze kuyiha abibonye mu mbuga nkoranyambaga none se yahakana ko ayo majwi atarayiwe bene uwo nguwo yabihakana ngo sayange abarayiwe bivuze iki rero ahubwo igikuru ibintu by'urugo umugore mu kibana mu nzu umugore mu kiganira umugore wita umugore wawe wita umugabo wawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bene ibi ntabwo bikwiriye bene ibintu nk'ibyo ntabwo biba bikwiriye ngo voices igende amafoto agende ibintu nk'ibyo amavideo ntabwo ari byiza so reka dushimire buri muntu wese udukurikiranye kuri Kaze TV Rwanda Impanuro TV Karos TV na Kiranuka TV n'inzozi zacu TV abo bose reka tubabwire ngo turabakunda mwese kandi mwese umubyeyi Pastor Mutesi umushumba tumubwire arware ubukira tumwifurije kurwara ubukira uko biri kose ariko dushimiye Imana ahigejeje ikora aha ahageze kuri uyu munsi bitewe naho yaturutse mu minsi ishize akora accident ni
ubona ko hatangiye kugira byibuza mirongo ingahe ku ijana turabishimira Imana. Pastor Mutesi rero Imana guha umugisha, turagukunda n'abandi mwese. Pastor Steven twagusuhuje ahuri nawe n'umuryango wawe wose, tuvuge ngo amahoro y'Imana abane namwe. Ikaze TV Rwanda, mukore subscribe ku Ikaze TV, Imanuro TV, ndetse inzozi zacu TV, Imanuro TV, Karos TV, Kiranuka TV, nakagaruka. Ciao ciao.